Reka mbere yuko tubumbura Bibiliya twicishe bugufi mu mitima maze dusenge. Uri Imana nziza, uri Umwami ibihe byose, mu ijuru no mu isi bahimbaza izina ryawe bakakuramya, kandi imbabazi zawe ni nyinshi zirenze uko twazimenya n'uko twazisobanura. Urukundo rwawe rwatubeshejeho nubwo twananiranaga tugorana, ariko waratwihanganiye kubw'ineza yawe. Izina ryawe nirishimwe. Tugushimiye umwanya mwiza twamaze imbere yawe ngo twisuzume, twinire, twimenye, maze umuntu wese arebe umurongo uhagazemo. Kandi tugushimiye kuri aya materaniro wongeye kumurikisha itabaza ryawe ukamurika ku mitima yacu, umuntu akongera kubona ko afite akaga kandi kamutegereje. Kandi Data, umugabane munini bakaba ari imbere y'Imana ngo bayikomoreho umugisha. Izina ryawe rishimwe. Dusabiye abo bantu bafite imitima ibahagazemo, babuze epfo na ruguru, abo bantu bumva rwose amaraso y'umwana w'Imana abahama ari ku mutwe wabo, turagusabye ngo ubature umutwaro ku bw'imbabazi zawe, kandi wongere ubizeze ko amaraso y'umwana w'Imana yabagiriye umumaro wo kubacungura. Izina ryawe rishimwe. Tujye kumbura ijambo ryawe, turagusabye ngo utwongere intege mu bugingo, udusukire ku mwuka wera, uturinde ko rwose twavuga ijambo ry'Imana nabi ngo turipfobye cyangwa turyambure agaciro karyo. Kandi igihe abantu bicaye imbere y'Imana ngo bumve, turagusabye ngo barinde kumva nabi, ahubwo twese uduhe icyazaduhesha ubugingo buhoraho. Ngaho umenere umuntu wese ibanga ry'icyo yakora ngo azagira amaherezo meza. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Gusoreza ku kintu cyitwa ingorane abantu bajya bagira kandi bumvise ijambo ry'Imana. Ndabanza nsoma amagambo makeya yanditse mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye, ku cyigisho gifite umutwe uvuga ngo imitego ya Satani. Hari umutego nshaka gusoma ukomeye ujya uhitana abantu benshi, ngo mbe nkuba warangiye muzawirinde. Igihe hatariho gushishikarira kurwanya imbaraga ze, igihe itorero n'isi bitagize icyo byitayeho, Satani we ntacyo biba bimutwaye, kuko bitamutera impungenge ko yazimiza bamwe mu bo yagize imbohe ze ku bushake. Ariko igihe habayeho kwita ku bizahoraho iteka, nibwo umuntu atangira kwibaza ati nakora iki kugira ngo ngizwe. Icyo gihe abatandukiriye ashaka imbaraga ze zihangana n'iza Kristo, kandi akanga ko umwuka muziranenge amuhindura. Ibyanditswe byera bivuga ko igihe kimwe ubwo abamarayika b'Imana bari baje gushengerera Uhoraho, Satani nawe ajyana nabo. Icyari kimuzanye ntabwo kwari ugupfukamira umwami Uhoraho, ahubwo yari azanywe no kuzuza imigambi ye y'uburyarya mu bakiranutsi. Na n'ubu aracyafite uwo mugambi wo kwivanga mu materaniro y'abaramya Imana. Nubwo atagaragara, akorana ubushishozi bwinshi kugira ngo yigarurire imitima y'abaramya. Nk'umugaba w'umuhanga ashyira imigambi ye imbere. Iyo abonye intumwa y'Imana irondora mu byanditswe, yandika umutwe w'ikibwirizwa kizatangwa. Nuko agakoresha ubuhanga n'ubuhendanyi bwe bwose kugira ngo azayobore ibikorwa byose, maze ubutumwa bwe kugera ku bo yibasiye. Uwo muntu wari ukeneye cyane umuburo, Satani amwerekeza ku bimubuza gutega amatwi ijambo ry'Imana ryagombaga kumubera impumuro y'ubugingo izana ubugingo buhoraho. Nanone Satani
abona abagaragu b'Imana baremerewe kubera umwijima w'iby'umwuka utwikiriye abantu, yumva amasengesho yavu avuye ku mitima basaba Imana kubagirira ubuntu no kubaha imbaraga zo kubabashisha guca ingoyi zo kwirengagiza uburangare n'ubunebwe, maze mu ishyaka ridasanzwe agakora atikoresheje uwo ni Satani ageragereshe abantu kurarikira ibyo bakunda cyane, bimwe mu byo bibanezeza maze ibyumviro byabo bikagwa ikinya, niwe bakibasha kumva iby'ingenzi bari bakeneye kumenya. Iyi yitwa imitego ya Satani, ariko ndifuza no kwisoma muri Bibiliya kuko harimo imitego yanditse mu gitabo ngiye gusomamo cyitwa Kuva. Uyu munsi dusoza ndababwira amagambo yanditse mu Kuva. Icyo gitabo bamwe bakita Kuva, abandi bakacyita Iyimukamisiri. Ariko iyo bivuze kuva biba bivuze ibintu byinshi. Bishobora kuvuga kuva mu byaha, bishobora kuvuga kuva mu Egiputa, bishobora kuvuga kuva mu gakiza n'ahandi hose umuntu yava, kandi izo ngingo zose mu iki gitabo zibonekamo. Ariko ndifuza kubabwira imigambi ya Satani ikomeye n'uburyo ashobora gutuma amateraniro anyuramo ibyigisho 30 na umuntu akumva ntabwo yumvise uruhande arimo. Mbese akumva ibye bizavugwa n'umubwiriza uzataha ntabwo byagezweho. Igihe Abisirayeli bari bamaze guhabwa itegeko ryo kugira ngo basubire iwabo i Kanani, hari ibintu byabaye bikomeye nifuza ko mutekereza. Mu gice cya 8 cyo mukuva umurongo wa 16 haravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati, uzazunduke kare mu ruturuturu uhagarara imbere ya Farawo, azaba asohoka ajya ku ruzi, umubwire uti Uwiteka avuze ati, rekura abana banjye bagende bankorere, nutabarekura nzaguteza amarumbo n'ibibugu wowe n'abahungu bawe n'abantu bawe n'amazu yawe. Amazu y'Abanyegiputa azuzura amarumbo y'ibibugu bizazimagiza n'ubutaka bwabo. Kuri uwo munsi nzarobanura igihugu cy'i Gosheni aho ubwoko bwanjye butuye, amarumbo y'ibibugu ye kubayo, kugira ngo umenye yuko ndi Uwiteka uri hagati y'isi. Kandi nzashyira itandukaniro hagati y'ubwoko bwanjye n'abantu bawe. Ejo niho icyo kimenyetso kizabaho. None reka ubwoko bwanjye bugenze bute? Bugende. Farawo amaze kubwirwa ibyo bintu bikomeye bingana gutyo, yashubije amagambo yanditse ku murongo wa 21. Farawo ahamagaza Mose na Aroni arababwira ati, nimugende mutambire Uwiteka Imana yanyu ibitambo muri iki gihugu. Murabyumvise? Imana iravuze iti, rekura ubwoko bwanjye bujye mu gihugu nabugeneye, kuko bakwiriye kuzaziririza Uwiteka umunsi mukuru bakamusenga. Maze Satani twagereranya na Farawo muri uyu murongo abwira Mose ngo niba abo bantu ikibajyanye ari ugusenga bazasengere muri iki gihugu, genda ubibabwire. Buriya ubundi umuntu uzacika Satani akagenda azaba ari impirimbanyi, kuko ntabwo yapfa kurekura umuntu wese ngo agende, wenda yagenda munesheje, abonye yuko rwose umuntu nta kundi yamugenza yamureka akagenda. Kuko yabwiye Mose ati, niba ikibajyanye ari ugusenga iki si igihugu mwasengeye muri iki? Kandi ku bantu benshi bumva ko icy'Imana bashaka hari ugusenga no gutamba ibitambo, ku buryo aho basengera n'aho babitambira hose birahagije. Si ngombwa ko bava mu gihugu cya Egiputa ngo bakunde batambe, rwose gahunda zo gusenga bazikorera mu gihugu cya Egiputa hagati batiriwe bakisohokamo. Niko abantu benshi babaho. Mbese umuntu yiyumvisha ko muri iki Imana imukeneye hari ugusenga, yiyumvisha yuko uko yasenga kose n'uko yabikora kose nta kindi kintu. Mbese umutego wa mbere wa Satani si ngombwa ko abantu bategwa kabiri, ahubwo arababwira ngo niba gusenga ari byo bibajyanye mukaba mwumva icyo mwabuze ari ugusenga, muzagume mu Egiputa mu byaha, ariko muzajye mukomeza gusenga. Hatazagira isabato muzasiba, mutazagira muzasiba, buri sabato muzajye muzi. Kandi koko bakaza ariko bagasengera muri icyo gihugu, nta wigeze atera intambwe ngo akivemo, gahunda nziza bakazikora ariko zose zikakorerwa aho bita hagati muri Egiputa. Ariko ku bantu b'impirimbanyi basubije ku murongo wa 22, Mose aramusubiza ati, si byiza ko dukora dutyo, ntabwo icy'ingenzi ari ugusenga ahubwo naho dusengera. Hari igihe Yesu yigeze abwira umugore w'Umusamariyakazi, umugore w'Umusamariyakazi yabwiye Yesu ati, nibe namwe shenge musengera i Yerusalemu, kuko i Yerusalemu bari barahageze ahantu umuntu ajya ukagira ngo ahasanze Imana.
maze sarangira tumva haba Yerusalemu haba Samaria aho hose nta mumaro afite ahubwo keretse abasengera Imana mu mwuka no mukuri abo ngabo nibo data bo mu ijuru ashaka kubagenza bate bamusenga abandi bose burya bavuga amagambo bakaba ari nabo bayibwira Mose yavuze ati si byiza ko dukora dutyo kuko twaba tutambiye Uwiteka Imana yacu by'Abanyegiputa bazira kwica twatambira mu maso y'Abanyegiputa ibyo bazira kwica ntibatwicisha amabuye none tuzagenda ntabwo tuzasengerera ahubwo tuzajya iwacu uwo ni umutego wa mbere uwa kabiri iyo usomye ku murongo wa 23 Mose yaragarutse abwira Farawo ati reka tujyane mu butayu tugende urugendo rw'iminsi itatu dutambire Uwiteka Imana yacu ibitambo kuko yabitegetse kuko Satani atapfa kurekura ngo umuntu ngo agende mbese kuko uwo muntu yagenda ari uko kuko bigaragaje ko ari umwihanduza cumu igihe Mose yavugaga ati rwose tureke tugende maze tuzagende urugendo rw'iminsi itatu Farawo yamushubije amagambo avuga ngo Farawo aramubwira ati ndabareka mugende mutambira Uwiteka Imana yanyu mu butayu icyakora ntimuzajye kuri murabyumva ntimuzajye kuri ubwo kandi nuwo ni wa wundi rwose udapfa kuva ku izina wa wundi uvuga uti twebwe icyo dushaka ni ukuyoboka Imana mbese ibindi byose akabitesha agaciro niwe wapfa kugera ku ingingo ya kabiri rwose ariko rwose wa wundi umeze nk'umuntu utazi ibyo arimo uwo ngowe rwose ntiyapfa kugenda njya niba ku munsi umwe ubwo Mukristo yari ari mu rugendo ajya mu gihugu cy'i Kanani yigeze agera aho bita mu gikombe cy'igikombe cyamucisha bugufi uwo bita Parohona aramusanga aramubwira tumva nzanywe no kukugarura ati nta mwami n'umwe ushobora kwemera yuko abantu babirota bugacya bagenda hose yabayobora iki atugura agenda n'uko ndwanyije ukansinda atari kubundi umugambi nyamukuru nuko dusubira nayo uwo mugabo ati ibihembo byawe narabigaye kandi rwose ibyo bintu narabigati nzabyongera ariko turataha uwo mugabo ati namaze gusezerana n'undi mwami kandi namaze kurahira iryo sezerano ryishe n'abantoza amakosa kandi nazariza ati si ibyo se wankoreye nyine ntiwampemukiye ukamvaho atari ko ntacyo nzagenza gute nzabikubabarije niwemere ukagarukira nuko umugabo aramara amaze abwira umugabo ati ubu sinshobora gusubirayo namaze kumesha kamwe ndajya mu gihugu cy'isezerano nuko umugabo aravuga tugo rero niba bimeze bityo ukaba wanze kugaruka ku neza uragaruka ku nabi ngo hatangire urugamba maze mu Kristo baramukometsa cyane ku rwego batuma yisubira hagasubirayo ariko bitewe n'ukuntu yumvaga icyanaho cyamugejeje yaravuze ati igihe yarajye guhura na Paruoni yibutse yuko imbere bamwambitse icyuma gikingira igituza kandi yibuka yuko inyuma adafurebye ibyuma aravuga ati nisubira inyuma ndabamuhaye ibitugu ngo andase atari ko ninjye imbere nubwo yandasa nanjye nzapfa mbijya imbere ntacyo uwo mugabo yarwanyije ubutwari arwanana ubutwari cyane nubwo umwanzi yageze akamukubita hasi bikagaragara yuko agiye kumumara n'umwuka bikagaragara yuko ibyiringiro bye biyoyotse akagukubira n'inkota ye uwo mugabo yarongera arayisingira abwira umwanzi wanjye ati wa mwanzi wanjye we we kunyishima hejuru ningwa nzabyuka kandi ninjya mu mwishima Uwiteka azambera umucyo nuko ati kuri uwo mwanzi cyane aramuhorahoza maze Aparoni atanda amababa nk'aya imbwa yiswa araguruka ninde wagera aho ngaho ku buryo rwose imitego yose yavuga ati narasezeranye kandi nararahiye sinasubira inyuma ku bantu benshi iyi nzira ntibayishobora imbaraga bafite ntizabibemerera banamuka vuba cyane batiriwe babona ibintu byinshi bibaca intege bice gusa birahagije gutuma batagira aho bajya kandi inshuti muzasoma iki cyigisho nabasomeraga cyitwa imitego ya Satani muzasanga ko kujya mu ijuru abantu benshi badashobora kurijyamo imitego ya Satani yanditse muri iki cyigisho narayisomye nsanga isaba umuntu w'umwihanduza cumu umeze nk'ufite ubwenge bwapfuye
zibanira nawe iteka ryose. Nuko Mose abwira Farawo bwa kabiri atumva rwose yaramubwiye ati ngane mugende mutambire Uwiteka mu butayu ntimuzajye kuri uwo ni umutego wa kabiri. Ariko Mose nabwo ibyanditswe bitubwira yuko yamuhakaniye. Mose arabwira ati dore ndavuga imbere yawe nsohoke nsaba Uwiteka ngo amarumbo y'ibihugu ejo azava kuri Farawo no ku bagaragu be no ku bantu be, ariko ye kongera kuriganya ntare ku bwoko bwacu bugenda bugatambira Uwiteka ibitambo. Mutego wa gatatu wanditse mu gice cya cumi umurongo wa gatatu, ndagira ngo mbabaze niba muzagenda uru rugendo ubu mwibi byumweru nabarangiye inzira yo kunyuramo irembo rifunganye, ndagira ngo mbabaze niba muzarinyuramo kuko ubu mukwiriye kurahira mukanasezerana. Mose na Aroni binjira mu nzu ya Farawo baramubwira bati Uwiteka Imana y'Abaheburayi iravuze ati uzageze he kwanga kwicishiriza bugufi imbere yanjye? Reka ubwoko bwanjye bugende bunkorere, niwanga kurekura ubwoko bwanjye dore ejo nzaterereza inzige ku rugabano rwawe zizimagiza ubutaka umuntu ye kubasha kububona, zizarya ibyo kurya mwashigaje bitishwe na rwa rubura, zirye ibiti cyose mwa mejeje mu gasozi, amazu yanyu zizayuzura zuzure n'ay'abagaragu bawe n'ay'abanyegiputa bose, izo baso na basogokuru batigeze babona uherekeye babereyeho ukageza none. Arahindukira imbere ya Farawo, abagaragu ba Farawo baramubaza bati uriya mugabo azageze kutubera umutego, reka abo bantu bagende bakorere Uwiteka Imana yabo numenya yuko Egiputa hapfuye. Rwose n'abagaragu be bamugira inama ati abo bantu kuko wabaretse bakagenda. Reka wumve rero Farawo, ngiye kubabwira Satani utazagira ngo azatuma upfa kugenda. Umurongo wa munani, bagarura Mose na Aroni imbere ya Farawo arababwira ati nimugende mukorere Uwiteka Imana yanyu ariko hazagenda abantu ki? Ibyo bintu byo guhora muvuga ngo muragiye ni bande bazagenda? Reka wumve igisubizo. Mose aramusubiza ati tuzajyana n'abakiri bato n'abashaje, abahungu bacu n'abakobwa bacu, tujyane n'imikumbi yacu n'amashyo yacu, kuko dukwiriye kuziririza Uwiteka umunsi mukuru. Mwiki gisubizo Mose yaravuze ngo nta muntu uzasigara, nta n'ikintu kizasigara, tuzagenda twese n'ibyacu. Reka mwumve rero Farawo umurongo wa cumi, arababwira tuko nabifuriza ku Uwiteka abana namwe nuko nabareka mukagenda mujyanye abana banyu bato, mwirinde kuko ibyo mugambiriye ari bibi siko bizaba, ahubwo abagabo bakuru mugenje mukorere Uwiteka kuko ari cyo mushaka. Birukana mu Egiputa, ubwo yarababwiye ngo ngaho abagabo mwese mubajyane. Ibyo byo kuvuga ngo n'abana ngo n'amashyo n'ingamiya mubyibagirwe. Ariko mfite icyo mbabaza, umugabo aramutse agiye agasiga umwana we agasiga amatungo ye yabagiye? Buriya rero abantu bazi ko bacitse Satani, buriya abantu babumva baramucitse, ariko naho abantu bagiye barahari. Farawo arababwira tumva ngaho abagabo nimugende turapfa iki? Ariko iby'abana iby'amashyo batazavaha. Aha ibyanditswe bivuga yuko Mose nyine yari yamaze kuvuga uko bizagenda, yari yavuze ati tuzajyana n'abakiri bato, tuzajyana n'abashaje, tuzajyana imikumbi yacu, tuzajyana amashyo yacu, nta kintu cyacu kizasigara. Umva, reka tujye mu gice cya cumi n'ubundi murongo wa makumyabiri na kane. Mose amaze kwanga ibyo ngibyo, Farawo nawe amaze kumubwira ko abagabo bonyine aribo bagomba kugenda, reka mwumve icyo Mose nyine yari amaze kugihakana hejuru mwabyumvise. Umurongo wa makumyabiri na kane w'igice cya cumi, Farawo ahamagaza Mose aramubwira ati nimugende mukorere Uwiteka ariko imikumbi yanyu n'amashyo yanyu aba ari byo bisigara, ngaho abana banyu nimubajyane. Mbese bw'umujinya ati Mana ati abo bantu batava ku izima nzabagirane, ati ngaho abo bana nimujyane, atari ko hatagira ikintu mwashakiye mu gihugu cyanjye muzakura aha, amashyo n'imikumbi byo bizaguma aha. Ndimo ndababwira imitego, niba mwumva mwiyemeje kuzagenda uru rugendo, kuko baranditse ngo nta muntu ushobora kubaka inzu y'amatafari atabanje kwicara ngo abari imyazi zayuzuza, kuko iyo yigejeje hagati ikamunanira abantu baramuseka bakamubwira bati uriya muntu yishyize muri biriya bintu biyabyihorera. Mbere y'uko ugenda iby'uru rugendo ukeneye kubanza kumenya niba uzarushobora,
hatutazagenda ukagarukira mu nzira nkanya mu ryijya nino. Ibyanditswe byaravuze ngo abantu baramusetse kurenza uko basetse mudakurwa ku ijambo. Mudakurwa ku ijambo yajyanye na mu ryijya nino bagiye kugarura mu Kristo, bagezeho mu Kristo arabigisha. Nyamurya nino yumva arafashijwe, abwira mu Kristo ati ibyo bintu byiza ongera ubinsubiriremo. Abisubiramo ati tuzabona amazi meza, tuzarya ku giti cy'ubugingo, nta rupfu ruzagera aho hantu, nta buhunzi buzajyayo. Maze nyamurya nino arindukira abwira uwo bita mudakuru ijambo atupfa, njyewe gambire kujyana na Mukristo mwiza uzisubirireyo. Bigiye imbere uwo mugabo arongera abaza Mukristo ati bya bintu byiza wambwiye tuzabona nabyibagiwe, ongera ubinsubiriremo. Arongera amubwira yuko rwose nta mfubyi zabaho hantu, amubwira yuko Imana izabana nabo, kandi amubwira ko izabahanagura amarira ku maso, mbese ko ibintu bizagenda neza gusa. Bageze imbere bagera mu Isaya gahinda gasaza, uwo mugabo abaza Mukristo ati ariko se bya byiza wambwiraga nibi? Ngo atangiye kwisayura mu ruhande rugana iwabo, ngo abantu baje kubona agarutse baramuseka bati nk'uyu yajyagaye. Kuki atabanje akareba ko ibyo bintu azabishobora? Kuki yabaye nk'umuntu wubaka inzu atabanje kureba niba afite impiya zihagije zizayuzuza? Maze bashima mudakurwa ku ijambo kuko yakoze iby'ubugabo akanga kujya mu bintu abonye atabishobora, bagaya mu nyamuryijya nino kuko yakoze iby'ubuswa agata igihe cye ku busa. Uwakubwira abantu babitera igihe kandi batarigeze babitekerezaho neza, mbese babonye abandi bagenda nabo baragenda. Bari bazi ko ubukristo ari inzira yaguye, bari bazi ko bazabona ibyiza gusa, none ibyo bintu ntibazabigeraho. Igihe rero Farawo yari amaze kubwira Mose amagambo, yaramubwiye ati ngaho bagabo nimugende, abagore nimugende, abana nimubajyane, ariko imikumbi n'amashyo nimubisiga. Reka wumve umuntu w'Imana, murongo 25 Mose arababwira ati ukwiriye no kuduha ibyo tuzatamba n'ibyo tuzosa kugira ngo dutambire Uwiteka Imana yacu ibitambo, n'amatungo yacu tuzayajyana, ntihazasigara n'urwara. Byanditse muri Bibiliya zanyu, ntihazasigara n'urwara kuko ariyo tuzaba dukwiriye kwendaho kuyakoreshereza Uwiteka Imana yacu, kandi ntituzi ibyo tuzakoreshereza Uwiteka tutarahagera. Ni nkaho yamubwira tutatugenera ibyo tuzatamba natwe munsi ntitubizi, ahubwo tuzabijyana byo byose. Mbega umugabo wari uzi ibyarimo, mbega umugabo utarapfaga kunamura nk'uko abakristo b'uyu munsi bameze, mbega umugabo wari intwari wari uzi iby'urugendo akaba yariteguye gutanga icyo asabwa cyose ngo azarugende. Mbese muri uru rugendo muzarushobora? Umuntu w'Imana yigeze yerekwa abantu barimo bava mu isi bajya mu ijuru, yabonye barimo bameze nk'abaca mu muhora, aha hari umukuku n'aha hari umukuku bagendamo hagati, yababonye barimo bagenda ku magare akururwa n'amafarashi, ayo magare bari bayapakiyeho imizigo yabo, ariko abona uko bagenda bigira imbere inzira irushaho gufungana, bigaragara yuko ayo magare atabasha guca mu iyo nzira, barahagarara bamwe bahambura ayo magare ku mafarashi, imitwaro mikeya bayikura mu magare bayishyira ku mafarashi, abandi baravuga bati niba bidusaba kubisiga turisigarira. Abo nabo ngabo bakomeje kugenda basize amagare yabo begera imbere inzira irushaho gufungana, nuko bibasaba yuko ayo mafarashi bagendagaho bayasiga, nuko bafata udutwaro bashobora gutwara mu ntoki baratujyana, ibindi barabisiga kuri iyo ngingo no kuri iyo ntambwe, nanone abandi barisigarira. Abo nabo bakomeje imbere bigira imbere, ariko inzira irushaho gufungana kugeza ubwo yabonye ibintu bafite mu ntoki no ku mutwe bibasaba kubisiga, ariko byose babisigaga bibagoye. Nuko umugabane munini mu bakongendaga iyo nzira babona batasiga ibyo bintu bemera kwisigarira, kandi abona umugabane mutoya bemeye kubihara byose bagenda imbokoboko. Igihe yabonaga bakomeje urugendo bigira imbere, yabonye imyenda bambaye ibaye minini cyane idashobora gutuma batambuka mu nzira ifunganye, kugeza ubwo yanditse ngo byageze aho bibasaba kugenda bakuba imibiri yabo ku mabuye ari ku iyo mikuku. Maze niwe tarandika ngo icyateye ibyiringiro kikanezeza ni uko kuri ayo mabuye nahasanze andi maraso. Byanyeretse yuko atari jye mugenzi wa mbere ugiye kunyura muri iyo nzira, ariko yabonye igihirini cyatangiye urwo rugendo hagezeyo abantu babarirwa ku ntoki. Byanditse mu gitabo cyitwa Intumwa y'Imana, byanditse no mu gitabo cyitwa Inyandiko z'Ibanze. Urwo rugendo rugoye bingana bityo rumeze nk'urunyura mu nzira ifunganye, kandi Bibiliya itanga igisubizo cyarukaba ngo kandi abayinyuramo ni bake.
inzira ijya mu ijuru irafunganye kandi abayinyuramo nta kintu umuntu yakora ngo iyo nzira yaguke n'abayinyuramo ari benshi, ariko hari icyo yakora ngo muri abo bake azabonekemo. Nuharana uzaharanira icyo, kuko nta kintu ushobora gukora ngo iyo nzira yaguke n'abayinyuramo babe benshi. Uzakora icyo ushoboye cyose ngo uvuge uti iyi nzira ikizasaba cyose nzagitanga, maze uyinyuremo uko yabimeze kose. Ibyo rero ni ibintu bikomeye kandi bitoroshye, kuko umwanzi w'abantu n'Imana adashobora gupfa kureka abantu ngo bagende, kereka uwo mwami adatekereza niwe wareka umuntu. Wabona umuntu wese arose kugenda ukavuga ati gendere, ariko atekereza yamubwira tuzagenda ari ukunyisha, ntabwo uzagenda. Aha Mose rero atubwira yuko aba bantu Satani yageze aho rwose abona nta kindi yakora, mbese abona abantu baramaramaje, abona abantu bariyemeje, maze arababwira tumva muzagende nta kundi byagenda. Reka wumve rero ku gice cya 12 cy'iki gitabo, ku murongo waho wa mbere, Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, uku kwezi kuzababera imfura y'amezi, kuzababera ukwezi kwa mbere mu myaka. Mubwire iteraniro ry'Abisirayeli ryose, ku munsi wa 10 w'uko kwezi, umuntu wese aziyendera umwana w'intama uko amazu ya basekuruza ari, umwana w'intama mu nzu imwe, kandi niba inzu ari nto itamara umwana w'intama, asangire n'umuturanyi we bahereranye, bawufatanye uko umubare w'abantu uri. Imirire y'umuntu wese aba ariyo muzabara umubare w'abasangira umwana w'intama. Umurongo wa 11, uko aba ariko muzazirya, muzazirye mukenyeye, mukwese inkweto, mwitwaje inkota, muzazirye vuba vuba. Iyo niyo Pasika y'Uwiteka. Bagomba kuzirya barangije gukenyera, bagomba kuzirya inkoni y'urugendo barangije kuyifata, bagombaga kuzirya barangije rwose gukweta inkweto, bameze nk'abantu bagiye kwimuka mu gihugu ngo bazajye mu kindi. Bari bagaragaye yuko banesheje, mbese bakwiriye kujya mu gihugu cy'isezerano, kandi abo bagenzi bagaragaraga yuko rwose ikimenyetso kigaragaza yuko umuntu ahagurutse byari ukurya umwana w'intama no gusiga amaraso ku nkomanizo z'umuryango waririwemo uwo mwana w'intama, maze bagaburuka bakagikanane. Uyu munsi tumeze nk'abantu bagomba kuva mu Egiputa ngo tujye muri yindi Kanani, kandi imitego yatezwe ngo abantu batazagerayo ni nayo natwe dutezwe. Kandi kugira ngo umuntu azaneshe nuko azaba afite imbaraga imuhata y'imwuka w'Imana, kuko ubundi nta muntu uzapfa kujya muri Kanani yo mu ijuru imbaraga imurwanya ihari kandi murusha intege. Reka kuko uyu munsi nifuje kuvuga ibintu byinshi nk'umunsi wo gusoza, nagira ngo n'iryo banga ntibabwire, mbabwire ko iyi nzira bisaba kubanza kwicara umuntu akabitekerezaho, akareba niba icyo azasabwa azagitanga, akareba niba ibintu byose Imana izamusaba mu iyi nzira kugira ngo imumaremo imyanda imurimo azaba yiteguye kugendera mu nzira z'Imana. Reka rero mbifurize urugendo ruhire niba rwose muzagenda iyi nzira. Ariko ni nawe yaranditse ngo urugendo rujya mu ijuru ruzarambira abadakwiriye kugera i Siyoni, ruzabarambira cyane. Abantu bazabona ibyo batinyaga bitakibayeho n'ibyo bategerezaga bitazabaho, maze bazasubirayo. Reka rero niba mwebwe mwifuza kuba abagenzi kandi mukaba mwifuza kuzaragenza urugendo amahoro, mutaguye isari, mudatsinzwe, mbese bigaragara yuko mukwiriye kwemerwa n'Imana yo mu ijuru, reka mwe muri abantu bera. Nasoresha isezerano rimwe ngiye kubabwira ry'umunezero. Ubu ndumva umunsi mfite impamvu yo kuvuga ibintu byiza. Isezerano ngiye gusorezaho ni ryanditse mu Byakozwe mu gice cya mbere, niryo Yesu yabwiye abigishwa be arinyujije muri marayika. Igihe babonaga Yesu azamuka ajya mu ijuru bakamutumbira, abamarayika babwiye abo bigishwa batumva, yemwe bagabo b'i Galileya, ni iki gitumye muhagaze mureba mu ijuru mutumbiriye cyane nk'abafite ikibazo? Yesu bakuwemo akajyanwa mu ijuru azagaruka cyo kuko mubonye agenza ate? Uko bamubonye agenda ni gute? Byanditse mu icyo gitabo cyo Byakozwe n'umuvuga ngo nuko Yesu arazamurwa, kandi arimo azamurwa igicu kigenza gute? Kiramukingiriza. Icyo gihe hari habaye iki? Yesu yafashe abigishwa be abajyana ku musozi nk'uko yari atuwe abajyana. Bari bazi yuko rwose abajyanye nk'uko atuwe abajyana indi minsi, ariko uwo munsi
yaragiye kubasezeraho ndagira mubabwire yuko ibintu bitazahora gutya hari igihe Imana izagera igasezera maze ikabwira abantu amagambo aheruka yatangiye kuvuga amagambo aheruka babona kuye ku isi ibirenge santimetero 10 babona zibaye 20 babona zibaye 50 babona akomeje kuzamuka amaso yabo nabakomeza kumutumbira batazi uko ibyo bintu biri bugende bari bazi kaje kubaganirira ku musozi nk'uko tubabaganirira ariko yarazanwe no kubasezeraho iyo mbona ibintu biba buri munsi mbona Imana irimo idusezeraho njyewe mbona Imana idusezeraho mbona rwose amagambo tubwirwa ari ayanyuma mbona Imana irimo isezera ku bantu ngo niba bafite umugisha bazawugumane kandi niba batawufite bazaba barihombeye nuko igihe rero babonaga igicu kimaze kumukingiriza none hatakigaragara nshuti bagize umubabaro bababajwe n'uburyo yagiye avuga amagambo agatakara hasi habuze umuntu yakira nibwo bagiye bumva umubabaro w'ibintu byose Yesu yavuze byari bifite ubugingo batigeze bakira igihe bari mu cyumba cyo hejuru bihaniye imbere y'Imana babikuye ku mutima bifuza ko Yesu yagaruka byibura rimwe bumva ayo magambo yababwiye bayakira bakabikantu hagaciro mu mitima yabo ariko byari bidashoboka ko yakongera kugenza gute kugaruka ariko abamarayika babwira abigishwa ngo nk'uko mumubonye azamuka igicu kikamukingiriza niko azagenza ate ibyo nitwe bivuga mu byahishuye igice cya mbere mu ngo wa karindwi ngo dore arazana n'ibicu kandi amaso asogenza ate nuko kigenda igicu kiramukingiriza kandi abamarayika bavuga ngo uko mumubonye agenda niko muzabona agaruka dore ni hafi kuzagarukana n'ibicu kandi amaso yose azamureba n'abamucumisa amacumu bazamureba maze ibyanditswe bivuga ngo nanone amena ibicu byamukingirije ni ibihe igihe Yesu yaravuye mu isi agiye mu ijuru ijuru ryose ryasigaye mu busa abamarayika bari baje kumwakira nibo bagereranywa n'igicu cyamukingirije maze rwose baramureba baramubura kandi igihe azagaruka nawe yaranditse ngo nuko mbona agacu gatoya kariraburaga cyane kaza kegera isi kangana n'ikiganza kagenda kiyongera kugeza uko byagaragaye yuko ari ingabo z'abamarayika zari zerekeje umwana w'Imana aje gutwara umugeni uko yagiye igicu kikamukingiriza niko azagarukana n'ibicu kandi nk'uko agiye bamureba n'ubundi azagaruka abantu bamureba reka mbifurize kuzagira amaherezo meza mbifurize yuko ibyo mwaba mwarumvise bitazabicisha bitazagwiza urubanza rwanyu ngo bibagereka amakara ku mutwe ahubwo bizabahesha ubugingo namwe muzaye muri bamwe mu bazanezezwa no kuza kwe kandi hazaba kumusanganira ubwo azaba agarutse Imana yacu iduhere imigisha yayo ubuntu mu izina rya Yesu.